natuje imbere yawe tuje kuvuga imirimo yawe abakurikiye gusenga rwatwongiye kubasuhuza abakozi b'Imana inshuti zacu mudukunda cyane mu migabane myinshi itandukanye ndetse habi Kigali mu ntara abatwandikira batubwira ko mudukurikira batubwira ko mukunda ibiganiro byacu twongiye kubashimira tubagarutse kuri uyu munsi kuri isaha Imana ibahe umuco nagira ngo rero bambere na mbere dushimira Imana ishobora byose tubone ku kwakira na tunabahabwira bo turi kumwe bose ahangaha muri studio kandi nzi neza ko ibyo mutubwira turabyumva comments turazibona uko byo mukora turabishima cyane Imana ibahe umugisha nagira ngo dusenge Imana nsabe umukozi w'Imana unyegereye azamuri se mu izina rya Yesu uri ibumoso bwanjye turagushimiye kuri umwami mwiza turagushimiye kuhambaye warahabaye kuva kera kugeza na nubu kandi ibyo wakoraga kera na nubu uracyabikora turakwizeye rero twizeye kugishoboye kandi twizereye mu ijambo tugiye kumva twizereye mu byo ugiye gukora gukuru umwami ukora ntabwo ujye ubeshya icyaho urihagije turabigushimiye rero komeza rero kubana natwe n'abari bagiye gukurikirana ikiganiro turabigushimiye ko byose ugiye kubikora mu izina rya Yesu Kristo amen reka nampere kuri we abibwire hanyuma anabasuhuze Imana ishimwe nitwe ishimwe Silas nagarutse nagarutse muri ntumure kuri tabaho umugisha amen umuyobozi wacu nawe yabongera akabasuhuza Imana ishimwe ni Harerimana Uralesi n'ubundi munyeye turi muri ntumure kuri nawe turabaretse mu izina rya Yesu ngewe ni ntambabazi Jean Bassete nk'ibisanzwe kandi turahangaha turi muri ntumure kuri uyu munsi wa none kandi umukozi w'Imana yampaye ijambo turi busome ribugaragara muri Yohana ibice 4 ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo kuko bwanditswe na Yohana ibice 5 uhereye ku murongo wa mbere ntabwo turi busome mu murongo wa mbere ahubwo turaza guhindura urupapuro duhere ku murongo uri inyuma kugira ngo ducunguze uburyo umwete ibindi turaza kubivuga n'ibisanzwe Imana irabana natwe ni ibice 5 n'umurongo wa 5 haranditse ngo hariho umuntu wari ufite indwara ayimaranye imyaka 38. Yesu amubonye aryamye amenya yuko amaze igihe kirekire arwaye aramubaza ati mbese urashaka gukira umurwayi amusubiza ati databuja simfite umuntu wa unjugunya mu kidendezi iyo amazi yihindurije nkiza undi antanga kumanukamo Yesu aramubwira ati byuka wikorera uburiri bwawe ugende muri ako kanya uwo muntu arakira yikorera uburiri bwe aragenda ubwo hari ku munsi w'isabato nuko abayuda babwira ukijijwe bati dore uyu munsi ni isabato kandi amategeko ntiyemera ko wikorera uburiri bwawe nabarabasubiza ati uwankijije niwe wambwiye ngo ikorera uburiri bwawe ugende Imana ishimwe cyane kandi Imana ihabwe icyubahiro amen bavandimwe nshuti mukurikiye gusenga rwa nagira ngo babwire ikintu kirakomeye mukozi Imana barare ibintu birakomeye ibintu ntibisanzwe ko turabona ko tugiye guhabwa ijambo rifite imbaraga nagira ngo mbaze umukozi w'Imana ubundi ujye udufasha muri ntumure kuri watuzaniye iki ikintu kiriho gikomeye kuko ijambo uvuze turushaho kunezerwa ubwacu abazaryumva ubwabo bazaba binjiye mu zindi mbaraga ariko iri jambo ni ijambo rivuga ngo hanyuma y'ibyo hanyuma y'ibyo murumva ko atubwiye muri se ntarinjira mu busobanuro hanyuma ubundi ni hanyuma y'ibyo bi hanyuma yo ku muntu ya ubundi ijambo ryitwa hanyuma y'ibyo hari igihe umuntu aba afite ingorane hari umuntu aba afite ingorane afite ibibazo bitandukanye mu nzira agenda acamo ariko uwo yizeye Kristo yiringiye yarangiza akamugoboka icyo gihe ahita azamuka avuga ati hanyuma rero y'ibyo nari ndimo yakaga nahuye nako y'ingorane nanyuzemo ariko nahuye n'Imana ishoboye byose urakoze cyane rero nagira ngo ni hanyuma y'ibyo umuntu wese afite ibyabanje ariko hari n'ibindi ugiye gukurikiraho kandi bikurikiye ufite agaciro kuruta ibyabanje ni umubabaro ariko hari n'igiye kuboneka hanyuma rero iri jambo ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Yohana ubundi Yohana basobanura yuko ngo ari umuyuda kuko ni umuntu ukunda kuvuga ibintu bijyanye n'imihango ya kiyuda kuko uruzasanga ruka we ntabwo yari umuyuda
ariko Yohani yari umuyuda azi imihango y'abayuda so akaba ari n'ishuti yandika abona ubutumwa bwiza kandi menye ku Yohani ahanga ariko nkamuba muhuza n'umwe Yesu yakundaga ariko reka twihute amasaha imana agenda hanyuma tubonye amagambo avuga ngo hanyuma yibyo ahaho hari nyuma y'ibintu bibiri bikomeje icyambere yari amaze kuganira n'umugore wo Musamariya kazi ubangwa mbyo ki Samaria amazo ari mugome Samaria kazi urabyuka ko yamusaza ati wampaye amazi ati ntati ntumuri yo kuri umuyuda mutunena ndabwira ati niba ruzi impano y'Imana no gusaje amazi wariwe ati ukutazanye inyota ukundi amukanya amwambwa ati arangira ati ajya guhamagara abaturanye ati nimuze murebe ko abarize gufite umugabo ati ntabagira ati n'ufite no wese uwawe bose bacaba bagenda angajya kubabwira ati rero twumvikana ahubwo ijambo rikomeye ngo bundi se ngura duha kimenyetso ki ngurambwira iki ko basohokuza basengera kuri uyu musozi Yesu aramubwira ngo igihe kirageze kandi kirasohoye ubwo abasenga data mukuru no mu mwuka aroza jya musenga bitagombera umusozi wamenyerewe ngo haje ramugira ati rera ati umva ngo mahanga akajya kuzana habwa ni muze mara wo mugabo wavuze ibyo nabonye byose mana yatugendereye amazi rero kumuganiza no kumukiza uyimukira hano ajya gukiza umwana w'umutware ariko kwese wa umutware amaze gukira ariko hari iminsi mikuru y'abayuda amaze gukiza uwo mugore amaze gukiza n'uwo mwana w'umutware yagombaga kujya muri mu minsi mikuru y'abayuda noneho rero hanyuma ibyo byose we ngo azamuka agiye hehe mu minsi mikuru y'abayuda noneho kugira ngo uzagere Yerusalemu yagombaga guca kuri cya kidendezi harya kitwa ngo ya mushumba aho hantu tuba tujya ngo dusobanukirwe n'abantu baduteze amatwi basobanukirwe hanyuma yo kugira ngo agere Yerusalemu yagombaga guca ku kidende ubyumva ntabwo inzira igiye Yerusalemu ica ku kidende yego ntagiruza nakubeshya ngo inzira ikigende cyacyo gizora ngo watumwe ntabwo kiri ku marembo ahubwo yumvise ko kuko nubundi Yesu igihe cyose yatangira ivuga butumwa nubundi ari kujya hanyura akamubona ariko uwo munsi yumvamo ko muri amen ubundi hari ibintu Kristo ajya gukora bavuze ngo nziyo nibwira kubagiriza si bibi kugira ngo mbere umutima bizaza hanyuma ngo Yesu abyumvamo kunyura ku kidendezi ahanyuze ariko burya ahanyuze ngo genda ariko ntihanyuye ibyo birori yabakije iminsi mikuru kwa rundi muntu uryamye ahantu ibirori byabaye ntiyabijyamo ntiyanabikurikirana bisobanuye ngo Yesu abyiyumvamo muri we ariko hari uwo yari agiye kurengera kuko ibirori byagiye biba inshuro nyinshi yego ntabigemo turacyari amateka y'ibirori ntiyabijyagamo ngo Yesu ahanyuze rero ngo amenye ahageze ku murongo wa gatanu twasomye kandi ni ahabanza iminsi mikuru umuntu hari uryamye ngo ahageze ngo abona ko hari umurwayi umaze imyaka 38 tatu ni ingahe Yesu yatangiye kuvuga ubutumwa afite imyaka 33 kwa gitatu tatu ni itatu ni ukuvuga ngo uyu nguyu uno mugabo yamurushagaho imyaka 8 ni ukuvuga ngo yaramugaye ashobora kuba yarahagiye muri iyo myaka 8 yabanje ari uruhinja ariko simbiza ntagire uwafata nk'ukuri ariko urumva ko yari afite ubukure kandi yaramugaye yaramaze iki imvura ikagwa ikamunyagira izuba rikava abahamusanga ariko bisobanuye mushumba kuko nimba yaramugaye uyu muntu hari abantu bahamujyanye kandi aba bantu bamujyanye kuko iyo myaka uko yagiye ishira niko bagiye bagira aho baramuta ariko ubundi gihe nagutunga iminsi yose nubwo waba uri mu irangamuntu yanjye hari n'ujya mukora mukarenganya abantu ngo barandetse ntabwo abantu bagenda mu mubabaro wawe abantu baraguherekeza ubundi baragusiga mu bigeragezo byawe hari n'ikintu kijya kibaho umuntu akarwara akajya kwa muganga umunsi wa mbere bakamusura ari benshi icyumba kikuzura abagenda banaguherekeje ariko bakamuherekeza icyumba kikuzura umunsi wa mbere uwa kabiri bakagenda bapunguka uwa gatatu uwa kane iyo rero umaze icyumweru utari wakira batangira kubaza umurwayi turenganya abantu se rero turenganya aya muntu agiye tubaza turenganya abantu batangira kubaza umurwayi se umuntu yari yakira cyane yari yaho turenganya badusiga se oya cyereko ntabwo twafatira ibyemezo oya turenganya badukiza ntabwo turenganye abadusiga muri ibyo bintu oya ntabwo twabarenganya ariko none wa ugiye kubarenganya we basize abangana iki yanasize abangana iki basize abangana
Nous sommes une famille, à voir mon cher à l'heure aussi. Je ne suis pas sûr que vous avez un carrière. Vous avez un carrière, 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 vous avez un hari nabo babwiraga ko ngo babuze no gutera inda usyabasobanuye o abayifuza kurongorwa rwakunanira rutakunanira rutakunanira ikingenze nuko yambara urugori bakaririmbuka amasobakera mu rugo ukamusobakera ku bunda kagwice bitamajyambere majyambere amajyambere muzacunge bashiraho umufuko mu umwe muceri akanusa kisukari agatoki kamwe ukara imyije injeho injerekani ibyo byo baguhaye nibwo buzima ntitukarenganya abantu ubushobozi bwabo batugezaho bashoboye ngibo narabumutse icyo mfasha nuko baduherekeza bakagerageza akagushyira agushingira umugabo yakujwibura yakuniga wataho ati mwana wanjye niko zubaka ati gihangana ufatireho kuko umubyeyi agakeneye ko abana basohoka mu rugo rwe senza niyo kunyumva nabyumvise kumenya ko umugari bandi yambarika buturase cy'ingenzi nuko abantu baririmbye mbogora akambara urugori musatanye igikombe bakamuze impondo ariko mushumba ariko nkuba bakomeje n'umwe nta mubyeyi wabyifuza ariko kugenda ukura atari ndiko nakwigishije nkaguha kaminuza undi wabuze n'agasore ku ruhande namaze kubyumva cyane wabuze n'agasore namaze kubyumva ubu hanyumvise ariko hanyuma yo guhabwa umweyo hanyuma yo guhabwa ivido hanyuma yo guhabwa ivido bagufuka hanyuma yibyo bakana gutwikurura guhana amata bahita bakuva ati turaciye kuko nuko kuntu abantu bari hanyuma yibyo Yesu agiye yumvamo mvango rero bakuretse ubutangiye kucyo twita ibintu bitatu yego guhangana n'ikibazo kandi ikibazo uhanganye nacyo icyo cyemezo uriwe cyemezo uriwe cyemezo abantu uriwe ubukicayemo ubukirimo niba wararongoye n'umugabo mubi ubwo nyine kenyera mutukane ariko wisohoka niba warabonye directeur mubi kenyera kudihe ariko wisakuza uwo musengere niba waraciye ahanyerera gubwa neza numva ngo ubundi ikintu cy'ambere njya mbwira abantu nayo nakikubwira ikigeragezo ntabwo ari ikibazo ikigeragezo ariko rero mushumba ari ibintu uvuze ngewe nanjye ndimo ndabariza abakurikiranye gusenga rwa uravuze ngo nimba ari umugabo kenyera kudi ubuse ku buryo umuntu yakwemera umugabo akamwica ngo nuko ngo kugira ngo agome muri urugo rwawe kudi uko yatoye imihini uko abonye yagukubite aba hari ingeso yakubise iri muri wowe aba yakubise ingeso bisobanura ariko rero mu mategeko y'u Rwanda ntibakidihana uko wajya kuri libu ukajya no kubaza ahandi ariko tubanze ture erega burya ngewe ese ko libu na leta bahana umugabo wakubise umugore uwabimubwiye nayo babibara bate kandi ku ijambo rirabaza kuruta inkoni ijambo rirabaza kuruta usiko ukabwira umuntu ngo dore uko areba ngo wagira ngo nta bwenge kandi akurambagiza abari sheri shushu mimi fifi utuntu twinshi cyane isukari bikeza ariko wagira ngo dore ubwenge bwe ngo wagira ngo ntatekereza ku buryo umuntu akubwira ijambo iyo ni inkoni itagaragara ni inkoni itagaragara ni inkoni uterekana inkovu ni inkoni utabwira iwanyu ni inkoni utabwira bene wabo ni inkoni utajyana mu rukiko ni inkoni utajyana mu rukiko nta n'inkovu wakwerekana ariko akubwira amagambo ariko hanyuma yibi ariko hanyuma yibi yesu ari kuko baherekeza umuntu akagenda hanyuma yibi tuzabana nawe hanyuma yibi fungura iduka hanyuma yibi tuzagushyigikira hanyuma yibi warifungura ntihagire umuntu uzamuhanyuma nibangaye batubwiye ngo dutegure ubukwe ntibanadutwerere wenda byakubaye byambaye bwatashwe n'abakubwiye ngo bazagushyigikira baragushora ugasora invitation urabije ati wateguye inama y'ubukwe ugategura amafaranga abo wizeye baraje ntago baje cyane ntono ufite imikoro uvugiraho ndaguha ni abo wari wizeye mu bukwe niho baje ntago ari bo baje abagushonye ngo ukora ubukwe niho baje ntago ari ariko hanyuma y'ibyo hanyuma y'ibyo wowe noneho nkubaza wowe nawe mu bukwe bwawe abakubwiye ngo tubirimo niho baje abase ni yana nababona ahubwo Imana yohereje abantu bigeze ubona nyakoro mese yabishyushyemo bigeze biramureba ahubwo ngo dutegere imodoka izatugeza i Kigali ugomba kuyishaka barakubwira ngo dushakira imodoka izaza mu bukwe bwawe umuryango wawe akaguhaye amaboko basu akaguhaye amaboko famiye ngo bashakira iki imodoka kandi munarwana n'iki n'ibindi bijyo mu bukwe
Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps.
Rero mu kigeragezo nta mpuhe unyumva mu kigeragezo nta ukwitaho ukwitaho ni Imana data twese uhora amen amen mu kigeragezo zikumugora avuga ati ndakubitwata umugamereye nabi ati ati ni wowe ushira isoni gyuceceka naye twarazubatse ibingare umugabo nta kibazo kuko buryo abagabo tugira isura yitonda ariko imitima yacu buryo ibiri mu bintu abagore na ubona basabihuta bagira imitima ifite ibintu bitandatu yenyirwa vuba irakara vuba ifashwa vuba yishima vuba yemera vuba irahambirwa vuba iharara vuba iharuruka vuba rero abagabo twebwe wapi duharara ntiduharuruka icyo twanze turabika icyo dukunze turabika kandi aho ubitse biriyongera ariko bashiki bacu nta depo bagira oya barajugunye ariko hanyuma yibye ntabwo ari bamutwigisha urumva ashatse kwamba mu kigeragezo ni mu kigeragezo umuntu ukodesha inzu ashobora guhura nanjye cyangwa nawe wafashijwe kuko sindabona umugabo ujyana umugabo ngo ahabe ntiyihahire wamara guhaha ukamuhahira inyama akize kubita mu isafuriya ntiyaziguze size n'uwamuguriye nyirinzi atari ko iyo mukaranga mutanyishyura ubwo urazi cyaziriye kukuri hehe mu kigeragezo kandi nturi bwisobanure ikintu kishobora ukore nanjye ndimo ni ukwisobanura mu kigeragezo kandi iyo wisobanura uba witanga none umushumba umuntu yakora iki ni uguceceka nyine simva yawe se hanyuma y'ibyo ndacyari ku ijambo yitwa ngo hanyuma ndashaka ngo tujye kumwe mwanditse mu musozi y'ibasa none uyu mugabo ngo yarahamaze imyaka 3 n'8 yaratatumunaye ko aharyamye ntibavuga imyaka yarahamaze ariko yaraharyamye icyo twemera cyo Yesu yatangiye ivuga butumwa uriya muntu aharyamye yarahari abamurambitse barigendeye baramurambika twarimo tuvuga ngo abantu ntibakuvaho ntukarakare ntukagire umutima mubi kuko ubushobozi bwabo naho bwagarukiye niba wemera ngo uwitwa nyina wa Mose ngo ananirwa guhisha umwana aramwikura ku ibere amwijishura ku mugongo arabinanirwa abantu bajya batunanirwa kuko amujyana mu rufunzo umaranye amezi atatu abone arambiramunaniye amubohera akato abona ko bivuze gute yamunaniye akato si yo mva senyine ati mwana we yaragenda ariko icyo nakundiye Imana uko bamujyanye uko bamunanukana nicyo biganza by'Imana muri ntumure kure y'abantu bakore ku Imana bagufata Miriam nawe nihodesha nta munsi Miriam uzantu yarari ku musozi yitege kureba amaherezo ye y'ibizamubaho Imana ikurinda abantu bashaka kureba amaherezo yawe kandi we yari ku musozi ngo agira ngo arebe ikiza cyaba ari cyiza cyaba ari kibi ariko amenya amaherezo amabi yo ntayibona urabona ibyiza murabona ibyiza Imana turi n'abantu bari ganza byanyu amaherezo y'abantu Imana iby'Imana biragufata hanyuma yica iyo ufite uyikiki hanyuma batatu yarandani burya afashe muzongera kurenga nyango runaka ntiyafashije ngo ntakimpamagara ngo ari burayi reka damureke nawe kuguhisha byagize gute byaramunani caho kuko kandi kubwiza ukuri ntuzagera muri gakondo yawe udaciye mu kigeragezo gakondo y'umugisha uca mu kigeragezo nka kare mwanyuze mu ijambo mvuga ndabwira ngiyazo kigira ibintu bitatu kikwemeza abantu batakwemeraga kikwinjiza mu isezerano kikwinjiza mu yandi mahirwe ya kabiri ndabyumvise noneho ngo nari kuza kubikubaza mu kanya nahise ntabwo njya nibagira noneho uyu mugabo aryamye ngo Yesu uramubonye haleluya Yesu amubonye hari abantu benshi ariko asanga abandi bafite bene wabo arabashyiramo bene wabo bari bahari harabandi abajyana mu ko rero asobanura ati genda ngihaguruka gusa bakandanga banyimanuka ugasanga bari ntabwo bavuze ngo bakimanura ugasanga banyimanuka bite gukomeza tasone mose aya mushumba avuze ibintu bikomeye ngo dufite Kristo dufite ubyiyumvamo kandi ahageze ntirirwa mubaza ahabwa menya ka n'ikindi iyo abyumvisemo acaha agomba guca kandi yamara kuhagera akabona ntanda kubimubwira amenya ikibazo gihe amenya ko hamaze igihe kandi kuhatinda kwe ni amaboko yabuza mu gihe yaka n'inzi amenya ikibazo
ngamenya ko uyu muntu amaze imyaka aryamye aho hantu arabimenye amaze kubimenya ko kanya abaze ijambo rikomeye ndetse urashaka gukira urashaka gukira kubwira rero umuntu wabamutse yimubaje ntabwo usubije umuntu ntabwo gusubiza byimubaje ahubwo turashaka gukira turabona nyihaguruka atangira avuga ibikomere bye avuga ibikomere bye yarabonye wavugira none uko ntawamubazaga ibyo bintu ntamahirwe yarabonye kumva umubaza ngo bari bamwitege bari wamureba ariko ngo arangije ikintu cyabayeho niki urashaka gukira ati ngiye nyitangira gukira ngo haguruka bantangamo nuko ndiho ngo Yesu aramureba hari umuntu bazanga ari kurashonje ngo urumva nyine ngo ndabona kandi bakubaje kushonje gusa bakubaje bashakuchatse ndakira gute kandi ni warenganye umugabo kuko systeme yo gukira yari ukujya mu mazi niyo yarategereje kuri Yesu umva yari yajya yarategereje iyo kujya mu mazi yarabibonaga kamaze yarajya muri hari kugira ngo akirire muri ya mazi yategereje systeme zari zihari uburyo bwari buhari kuvura abantu bagakira yari amazi kandi byari binagoye kuko yari umuntu umwe ugomba gukira hari akantu mushaka tujyamo yego mu mukuru gashuntu yari aryamye aho abandi bakirira ariko batakize atakize uzi kuvuka mu muryango w'abakire bakagusuzugura ntashoboye gukura ntabwenge afite ugeretse ko ntabyashoboye ugeretse ko turi mu kiganiro twihuta ariko uzatubwira aho hantu ngo yari aryamye nk'abandi bakirira imbaraga zimujyanamo yazibuze ko nta wari umuri iruhande tujye twumva amateka ngo hari amabaraza atanu uzayatubwira ibyo ayo ngayo nzitonda tuyavuge ariko nshobora kureba yari aryamye nk'abandi kugira ngo se amabaraza atanu yamuzakujyamo nuko kumanuka hari amabaraza atanu kugira ngo narageraga narageze icyo kintu kidendezi ndakizi nayo mahirwe kuba tugufite aha ngaha kuba warahageze niyo mpamvu mfite kirisito nange muzajye ndabahanurire ndagira ngo twihuta cyane yego tumaze kubona amateka y'uno muntu ariko tukagarukemo yarembeye abandi bakiriwe yasonze aho abandi bakiriwe yananiwe gukira aho abandi bakiriwe aho abandi bagira gute kuko yari abuze amaboko hanyuma y'ibyo rero akurikiye gusenga rwa hanyuma y'uko ubuze ubutabazi imana tabazi iraje bikora hanyuma y'umubabaro hanyuma y'agahinda yego hanyuma y'akaga yego hanyuma y'ingorane ari imana ibyiyumvisemo ari we kirisito haleluya hanyuma y'agusiga gusa hari igihe umuntu aba ababaye yicaye mu biro ababaye acuruza ababaye atwaye imodoka ababaye ari ahantu runaka ababaye ariko hanyuma y'uwo mubabaro akeneye hanyuma y'uwo mubabaro hanyuma y'uyu mubabaro hari Yesu wiyumvisemo kuza kuhanyura ngo amenye ibikubayeho kandi ntabwo uri kubimubwira reka wakoze imana uyu mwaka tugeze muri uku kwezi kwa nyuma yego hari ungeze muri uyu mwaka yarabuze uwamuri mu nyama twarababuze hagutezi y'umwaka mushumba n'abana benshi n'abana benshi n'ababyeyi benshi n'abasore benshi babuze uwabashyira mu kidendezi ariko uwiteka abyiyumvisha arembera aho abandi bageze arembera aho abandi bakiri arimo arareba amazi arimo arareba amazi ariko agihaguruka abaho bakaba bashyizemo akongera akabona hagiye mu rwanda akabona avuye makize kuko hari umujyanye waburi umujyanayo muri ntumure kuri ndi kumva ijwi rimbwira ngo imana itanze amaboko bari bayabuze akira amaboko mushiki wawe akira amaboko nshuti abari babuze amaboko akira amaboko imana itanze ndagushimiye ko uyaduhaye akira amaboko amaboko wose wari witegereje amaboko kuvana ku kidendezi ukigemo amaboko kuvana hirya amaboko amaboko gusubiza mu ishuri waravuye akira amaboko amaboko gusubiza umuryango wari waravuye akira amaboko amaboko guha akazi wari warabuye akira amaboko ya amaboko y'umuryango wari usubiye akira amaboko aho abandi bose bakumva akira amaboko ahindura izina akira amaboko guhuza n'abari ukeneye akira amaboko urumva ngo yari afite ikibazo arwarira aho abandi bari
bagira bakire bakire icyatumaga bakira yaramazi ndakumva papa kandi ayo mazi cyo kintu cyabagabo marayika yarazaga agira muri arya mazi akaza gusa akabona marayika yagezemo akihinduriza yareba ariko yajya guhaguruka agasanga buza amaboko Yesu ati mbye yumvise ndakubera amaboko kandi ndakubera amaboko uburyo nkubera amaboko jyewe ndahindura uburyo simwinika mu mazi kuko nubundi wategeje ahubwo sisiteme ndayihinduraga kugira ngo ikorere uburi rugende Imana ishimwe ariko mushumba hari ikintu cyanangaje muri iyi myaka yamaze ahangaha umwaka hakiraga umuntu umwe nuvuga ngo iyo myaka yose 38 hakiraga umuntu umwe buri mwaka hakiraga umwe oya soma neza bibiliya urabyemeza bibiliya ni kuvuga ko marayika yarazaga uwatangaga mu ndi ariko ashobora kuzana kabiri ku muntu uwatangaga mu ndi niwe wakiraga uwatangaga mu ndi niwe wakiraga twa tugira ngo tuganire ku bitekerezo ntabwo yazaga no mu mwaka ahubwo iyo yazaga ashobora kuza ku wa mbere akaza ku wa kane yego bitewe n'ubwishwe imana n'ikiza abantu ba bitewe n'uko imana yabirenze noneho ahubwo akantu karimo kagoranye yego nuko nabamusanze aryamye bamusigagayo reka tuba tujya ngo tumenye urumva neza ko aho yasanzeyo barakize baragiye nabaje bamukira hakaza n'uwo musore atamujugunyamo agahita aca wakiryamyeho akiryamye imvura izuba inzara isuzuguro baramwibagiwe ibyo byose muri make nko kujya muri koma aragenda yicara muri koma yo gupfiraho abandi bakirira Yesu.